ugasanga rero ubujura buri kugenda buhindura isura ariko ubujura buri guhindura isura bwo 2025 baje nk'abantu baje kunywa bayezemo batanye baradurumbanye uribuka 2025 wenda ukigera nyabugogo bakwibaga ukoze mu mufuka 2026 bigenda nabyo ari nkuko bagukora mu mufuka wenda ariko 2010 ubujura bwo mu bwogo bwahinduye isura cyangwa bwo mu mujyi wa Kigali ni handi baza bakabona umukobwa nka Yvette ufite akamvirope ari imbere hari polisi kandi Benel ngo yabuze amafaranga ariko abantu bagiye batubwira ibyo bintu by'ubujura byacyabaho yewe rwose ari umukobwa nzi wajataka rwose ubona wanarangije kaminuza avuga ati hari umuntu aratubwiye ati ntihari imbere ngo polisi ngo iri gufata ngo iri gusaka abantu ngo n'amafaranga n'amatelefone none ngo muzane amvirope ngo tubikine ngo nyirango n'ibyo bintu byaje guteranya bwogo kibaza umuntu agera ku rwego rw'abantu byo amugana ubujura bugenda bufata indi nera imitwe y'uburyo bagomba kurya amafaranga ngira ngo nanye byize ku mbodida ariko ngewe ntabwo bamukemba ngewe urabe hari akazi ahantu hari akazi kandi kugira ngo mbaze mugeze hari utufaranga uri banze kumpereza ntabwire se nta kuntu nagerayo namara kwenda kuvugana nawe namara gusinya kera namara gusinya kontra hanyuma udufaranga atugwereza ati nacyo cyose twibona tuweva i Kigali kandi ubwo nari ndi mu cyaro ndazamuka niyo kuba gahungunje mu kazi byagenze ute se komeza utubwira bigara ubwo n'abandi bibabaho nyine kuri byagiye urumva harimo zace za gikondo ndategangirira remera ngeze remera ntega kamuto hagati umuntu wenda wari ugiye kuguha ako kazi we wabona agasati uwo muntu ngiye niko ari kuri telefone ariko uwo muntu n'undi muntu wamumaye tuziranye we arambwira ati ariko hano hari umuntu kandi turaziranye yambwiye ngo hari umuntu bashaka kumeze gutya na gutya ubwo rero kuko bakaziranye ni umuntu numvaga ko nta kibazo ariko uwo muntu yari yaramwibeshye kwa kundi umuntu ushobora guhamagara umuntu akazi ko wenda ari undi muntu ahamagaye ubona hari nimero zijya gusa kuno abantu biba telefone rero buri munsi wabona nimero ndi rwanda 06 tuba turi mu nidi dasi kandi wenda siwe n'undi muntu kandi wenda rero no guhamagara kubyo ati muri tesivete wiwe cyane nawe yarimo kuvuze mu izina ahubwo ati uyu muntu ashobora kuri wa wundi dukorana muri ka kazi nyine yahita yumva ko ariwe nanjye hari ukuza kumuhamagara burya rikiriye burya nk'abantu mwe i Kigali turimo yewe byarangiye ngeze hari ariko umuntu nawe yarabimbwiye arambwiye ati udakora ikosa ryo kumuhereza amafaranga mutarabona utabera ku kazi ngo ubanze ukwicaremo utakora iryo kosa ndabizi ko wenda abantu mwese mutuye muri mu mujyi wa Kigali mujya muhura n'abo bantu b'ibicuko nanjye rwose nabahamagaye iyo nimero byarambabaje kuri telefone barebye nka ubundi nashakaga kuzamuka bagenda umunyamakuru yabyigiye ariko umuntu yarampamagaye ati se didasi n'ibizi nta makuru ni nimero ariko se ko yirengagije namubwiye ati se nakwirengagije nte ntago nkwibuka neza ntimitwahuriye muri kiyi ndetse nabyibuka neza ariko nyine ngumva ko kiyi kuko nagiye gutara amakuru wenda byarabaye ariko arambwira ati rero hari akazi muri npd kotirako ariko si ubwo ko ngiye bambwira iriya yindi icukura umuhanda yitwa gute ubwo byose se cyane iri cyo kuri muhanda ikora ibintu by'umuhanda iri ikomeneye atari estrabaga se ah urizo ni ibiki ngo ni horizon aha ni ngo njye yarambwiye ati ni muri npd kontrako ni harimo akazi ngo hari umugo ko bwakoragaho ngo mu bintu bya management nk'ibyo byo ko ngo byo kwandika ngo bikoreshe ngo bazanye ngo none ngo ndita singo nta kuntu ngo we waza yiyambaje ngo umuntu ngo yizera ngo nabona nabwiye ati ariko ngo kugira ngo bigingwe bikema ngo urumva ngo n'umwanya uri kurwandwa ngo turamuhe 150,000 ndatekereza avuga ati se yajya mpemba ngaya arambye ati weho rero kubera uri n'umuntu warangije kaminuza ntiyaguhemba 500 kubita agati 250 ngo hazi nahembwaga ari munsi yaho gatoya avuga ati rero reka nze mbitekerezo no ndakubwira nikubita kuri konti ndebye amafaranga ariho mbona ayo mafaranga ariho ariko ndamugira amakenga mu magana mukuru wanjye ndamugira ati se ko ari umuntu uri kumbwira ibi bintu gutya na gutya akambwira ko mbanza kumuhereza ijana na 150 arambwira ati sura muzi ndamugira ati ndumva namuzi ariko waranze arambwira ati rero wegenda mbanza guha akazi urumva arambwira ati genda mbanza guha akazi namara kukaguha mubane kugira ute mubone kumuha amafaranga yaramuhamagaye ndahamagaye ndamugira ati suri arambwira ati rero nari mpageze ariko yohereze kuri mobile money ampereza ngo umusekereteri ngo weda ngo tuvugane umukobwa wose mwiza w'ijwi ritagira uko risa arampamagara tubavugana didasi amakuru ndeje ukohereje gutya na gutya ni ntingo ntiyarambwiye ariko nkuzanira amafaranga ni none uri hengwa arambwiye ati rero ndi mu birongo turi mu nama ni iki wenda n'abantu badukurikiye mujye mumenya ko abo bateka mutwari arambwiye ati turi mu biro ndi kumwe n'abandi bashoramari baje ese nta kuntu wakwihangana ukayohereza kuri mobayiro ndamubwiye ati purize ndayaguha ureba nerekana gutegereza basi n'inama yarangiye saa moya
ariko nagize amake nge n'inkubeshye da nanagiye kuri NPD nanye nageze nageze ari igikondo rwose ndabyibuka imvurigwa nge nagiye kuri NPD cy'ikiro urumva ikintu cyaseke igishikire nge nanagiye ikintu cyasekeje umugabo ibintu yankoze yarambwiye ati noneho ati narinde kumwe na boss atariko ati muri minsi ati nabwo byemewe ngo basige babafata bakabafunga ati rero uturumva amafaranga uyazanye umuntu kibyo bari cyose we yakiriye kuri telefone noneho winjiye n'umuntu mufitanye gahunda ariko Na amujya ati se kucyo shaka kumunda amujya ati amunari gahunda dufitanye gucya na gucya ndamusobanurira umugabo arambye ati rero wa mugabo we tamubyiza kuri nyani yagwamagaye kubyaka kagiye kugwa kazi ni arambira kuntu bigenda ambira ati umuntu araza karebya nimero izina ry'umuyobozi hano kandi koko amazina yabwiye nasanze ariyo sanga ni deje uko yitwa niko bimeze nawe niko niwo mugore yambiraga niko yitwa kandi ati se kumbira ko ari yagwamagaye kandi ntigeze nkwamagara Ariko sinzi impamvu gose akubita umuntu ati wandongore mugore akamujya mu mfuka utese kare twigire muri uti se ugasanga rero ni ibintu biba bitangaje mu gihe kigari rero abantu tubayo bisaba gukanura rwose no kubamenye kuko bitabaye ibyo none se umuntu w'umukobwa nkawe mukuru ukuze n'umuntu w'umugabo aramubwira ati bari gusaka telefone hariya polisi uri gufata n'amapolisi urera n'amafaranga ariko niba ari ugutubwenge abantu bahita bata ugasanga ngo muzikire muri envelope utwamverope mese mukagira ute mugapakiramo kumbi nawe ufite kandi kamverope sasa mumugeze imodoka mubye ati rero zishe muri amverope ahita gusubiza ka kamverope kandi ke yari afite kandi wenda karimo nk'ibiti karimo nk'ibuye nibwo ahantu agenda ngo yengo yadutuburiye ngo urumva ngo akoresha ngo maji y'ikise ko bisaba ko ahindura amverope ugasanga rero abantu babidusaba kwa menge niba umuntu wo mu mujyi wa Kigali muhuye n'umuntu ari kukuganiza ibintu by'amatagara gasara kubwira cyane cyane bazi ko ngo abantu benshi rero ngo bashaka akazi ahera mu gushaka akazi arakubikira akakuganiza ubundi yatangiye kuganiza nawe kamuha umwanya mu gihe ati musore igihe kirihuta abari gitoya mu mujyi wa Kigali umuntu uburyo ukimagarika ngo umagare si umuntu ntunzi utangiye kumbwira ko ariko se ntushaka wewe uragafite uri murazerera aho ngaho kandi ikindi nanone uzagenda ureba abantu bakubwira ngo ajye kuguha akazi urukweto ruba rwaracitse ye bambwiraga ko ngo umuntu wakoraga ku kazi ngo yabonye buruse kujya kwiga muri Kenya bereka tuze gusa abantu umwe muri I Kigali mumenye ko ubujura kandi ni isura nta muzakora cyane ariko nanone polisi irakajije kubafata ariko natwe tujye tugira abamakenga rwose iyo umuntu aje umuntu ntumuzi yarambabaje kuba nimero ye narayivuze niba ntayihereza naho mugira ni vayo wenda nka nari sinzi uburyo nabigira kuryo namuri njye naratekereje avuga ati se muhamagare mukubita amajido zabigaga muri kaminuza ashaka wa gatatu agatatu rwose mva no kwishura imbwira abantu ati mwe muretse kanya arahantu ngiye ni 500 wo kukubwira ararara ariko umva ugatisha uyu muntu uye mubona ari kumerera nabi twe maso rero abantu twaje Kigali cyane cyane ntago bivira mu ntara dufite si nyamara abantu b'I Kigali bo mutwe barabukaragashije gusa nta nubwo bigombera burya ngo baravuye mu ntara nabonye n'abanyakigali bayisaziye bo rwose aza yikoreye amaboko ari umuntu w'umugore n'umugore twawe yati yarambwiye ngo 2020 ngo mbishyiremo ngo arabitubura ugasanga rero arya umuntu agufatirana n'ubukene nabyo 2020 wari wifitiye ugasanga